izina rihabwa umwana w'umukobwa yaba ari umuhungu bakamwita Justin, rikaba risobanura umuntu utabagama cyangwa umuntu ushyira mu gaciro. Dore bimwe mu biranga abantu bafite iri zina. Justine ni umuntu ukunda akazi, ntajya yicara ubusa, ariko kandi usanga yirata ibyo yagezeho. Justine ni umunyabuntu kuko azi gushaka amafaranga ni nako ayatanga, ntacyo wamubona anagifite. Justine nubwo akunda gutegeka ariko ntakunda guhangana, iyo abonye ibintu bijemo induru aricecekera cyangwa akigendera. Justine yigirira icyizere kandi abyaza umusaruro uburyo bwose yabonye. Ni umuntu uzi gusabana kandi utirengagiza namba. Akunda kuba uwo ari we, niyo mpamvu adakunda kwihindura cyangwa ngo yigaragaze uko atari. Ni umuntu udakunze kuba indyarya, akubwira uko abyumva ikiba kikaba. Niba akwanze cyangwa gukunda arabikugaragariza. Justine kandi akunda ibijyanye no gukina umuziki, byo gusiga amarangi no gushushanya. Ngibyo ibiranga abantu bafite iri zina.